Oh. TV rwanda nk'ibisanzwe reka mushimi rero dukurikiye kuriyicana nk'uko umubizi duratuwe amakuru agezweho hari kuvugwa muri u rwanda nari kuvugwa hanze y'u rwanda amakuru nyayo ni amakuru yizewe utakura ahandi ni mu nkuru tubazaniye inkuru babaje yabereye mu ntara y'amajyepfo muri kamonyi impanuka ikomeye cyane yaguyemo abantu batandatu ni inkuru ibabaje cyane ivuga ko impanuka y'imodoka eshatu zagonganye yapfiriye mo abantu batandatu bagera kuri batanu abagera kuri batanu babasha kuyirukuka umuvugizi wa polisi sp rutikanga bonifasi ntabwo iyo umuseke dukesheye nk'uruko imanuka yabaye ahagana saa tanu z'ijoro kuri uyu wa gatanu tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza bibiri na makumyabiri na gatatu ahitwa kurenzi ho mu murenge wa runda mu karere ka kamonyi sp rutikanga avuga ko iyo manuka yatewe n'imodoka ebyiri zo mu bwoko bwa fuso zerekezaga mu mujyi wa kigali zikoreye amabuye n'imbaho zari zi ivanye mu ntara y'amajyepfo umuvugizi wa polisi yavuga ko yari itwaye amabuye yagonze yari imbere yayo ita ita umurongo ihindura icyerekezo ati ikimara kugonga iya iyo ari imbere yayo yahise ihindukira yitambika zari zivuye i kigali zerekeza mu majyepfo igonga imodoka ntoya yo mu bwoko bwa toyota yari itwaye abantu barindwi utikanga yavuze ko muri abo bantu barindwi hapfuyemo abantu batanu harukukamo babiri gusa Utikanga avuga ko muri abo batanu yongereyemo kigingi wari mu modoka ya fuso nawe ahita yitaba imana bose abahitanwe n'impanuka baba abantu batandatu bose yavuze ko izo modoka zari zikoreye amabuye imbaho zari zifite ibiro byinshi ati abarokotse bagera kuri bane bagera kuri bane abakomeretse ariko bidakabije kuko bashobora gukira abashoferi b'izo modoka ni bazima yavuze ko iyo modoka ntoya yo mu bwoko bwa toyota yaguyemo abantu bari bavuye ku kazi i kigali bashaka kwerekeza mu ntara y'amajyepfo aho baganaga kuko ntabwo ari imodoka rusange isanzwe itwara abagenzi mutikanga yihanganishije imiryango y’ababuriye babo muri iyo mpanuka yasabye abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko agenga umuhanda no gusiga intera hagati y'ikinyabiziga ndetse n'ikindi yavuze ko mu minsi mikuru abaturage batagomba kwirara ngo bishimishe barenze urugero bituma bashobora gushira ubuzima bwabo ndetse n'ubwabo batwaye mu kaga rutikanga yavuze ko iyo ubuzima bwa mugenzi wawe buhungabanye cyangwa bukana bukahaburira nta mutekano usigaye ushobora ashobora kugira uyu muyobozi avuga ko mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu utarikeye mirongo itatu kuozari na makumyabiri na gatatu muri uyu muhanda werekeza mu majyepfo ahitwa mu kibuza umurenge wa gacurabwenge habereye indi mpanuka yakomerekeyemo abagenzi yangiza na kamera yo ku muhanda mur ko rwose bibabaje cyane voice tv rwanda yongeye kwihanganisha abanyarwanda baburiye yongeye kwifuriza iruko ridashira abanyarwanda baburiye ubuzima muri iyi mpanuka no kwihanganisha imiryango yabo boe TV rwanda nk'ibisanzwe indi nkuru tubafite ni inkuru ituruka muri kamonyi aho umugabo yateye icyuma undi basangiraga icupa ni inkuru ibabaje cyane gusa ugiye kuyikurikira niba utakoze sabusikurayibu urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurayibu uri kandi aho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere ni mu nkuru irambuye ivuga ko umugabo wo mu kigero cy'imyaka mu kigero cy’imyaka makumyabiri n'itatu mu karere ka kamonyi akekwaho gutera icyuma mugenzi we nawe uri mu kigero cy'imyaka makumyabiri n'itanu basangiraga inzoga agahita apfa ibi byabaye ku mugoroba wo kuri noheri kuwa makumyabiri na gatanu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu bibera mu murenge wa ngamba akagari ka kabuga mu isantere izwi nka mpimba umuyobozi w'akarere ka kamonyi dr na hayo siriveri ntibwimuseke dukeshe ko iki kibazo bakimenye ndetse ukekwa gukora iki cyaha yahise afatwa Ati “byabaye mu ijoro ryejo bundi kuri noheri umugabo yateye icyuma mugenzi we bigaragara ko hari ibyo bari bari gupfa basangira uwabikoze twahise tumufata ubu ari kuri sitasiyo ya rib kandi byavugaga ko uwo musore yari agiye kwamburwa amafaranga maze nawe akirwanaho akamutera icyuma mu mutima agahita apfa Icyakora umuyobozi w'akarere ka kamonyi avuga ko babikurikiranye basanga atari ukuri ngo iperereza rirakomeje ati ibyo twarabikurikiranye ariko nyir'ubwite uwakoze icyaha yavuze ko nta mafaranga yari afite bityo ibivugwa bigaragara ko atari ukuri dogita Nahayo uvuga ko bagiye kuganiriza abaturage bakabasaba gutangira amakuru ku gihe no kwicungira umutekano ati twabasabye ko bakomeza gutangira amakuru ku gihe kwicungira umutekano kwirinda icyatuma umuntu avutsa undi ubuzima nyakwigendera yashyinguwe ku munsi w'ejo ni mu gihe ukekwa ko ari mu maboko y'ubutabera mu gihe iperereza rikomeje murumva ko rwose bibabaje de fositi v rwanda nugiye kwihanganisha abagize umuryango w'uyu musore ni inkuru tubazaniye ituruka mu karere ka kayonza ni inkuru ibabaje cyane aho umugore rwose asaba kuubutabera ku mugabo we wakubiswe ibipfunsi cyangwa se ingume agahita yitaba imana ni inkuru ikomeje kugarukwaho n'abenshi ibabaje cyane aho witwa tuishimiye krisitina wo mu murenge wa kabarondo akarere ka kayonza asaba ko yahabwa ubutabera b'umugabo we witwa mugabe gilibert w'imyaka mirongo itatu nibiri wishwe mu buryo bw'amayobera uyu mugore w'imyaka mirongo itatu usanzwe utuye mu kagari ka cyabajwa mudugudu wa rutagara akavuga warutagara, ko umugabo we witwa mugabe jiriberi kuwa makumyabiri ukuboza abiri na makumyabiri na gatatu yakubiswe n'abagizi banabi mu buryo yita ko budasobanutse bikaza kumuviramo urupfu uhamya yahaye umuseke dukeshe inkuru avuga ko umugabo we kuri iyo tariki yagiye mu busabane bw'ahitwa nyagasambu atashye ahitira ku mugabo witwa damo babanza gukina igisoro umugore we wa nyakwigendera ko bari gukina igisoro haje abantu barimo umugabo w'umusivire n'undi w'umupolisi bakaza kumutwarira telefoni twishimire Christine yagize ati umugabo witwa damuru abura telefoni umugabo wanjye aramutiza ngo akira uhamagare umenye telefoni yawe ahantu yaba iherereye barahamagara baramubwira ngo mudusange ku matente cyangwa se amahema kw'amabure cyangwa se impabure tubahe telefoni yanyu uyu mugore avuga ko bageze aho bababwiye abageze aho bababwiye bakabaha telefoni ariko bagasigarana simukadi uyu mubyeyi avuga ko ibyo byakuruye gutumvikana bituma umugabo we akubitwa igipfunsi mu musaya avuga ko umugabo witwa izere rusine adamu wari waje gusura uwo ari we ukekwaho kuba yarakubise umugabo we bikamuviramo urwo rupfu ati simukadi ni zo zateje imvururu uwo musore w'umusivire agiye gukubita damuru w'umugabo wanjye aravuga ngo have utica umuntu uwo muntu aba ari we ahindukira akubita umugabo wanjye ngo ume mu musaya umugabo wanjye araza bisanzwe ariko ageze mu rugo ibintu bihita bikara yabwiye uyu mugore we ati ntibimbayeho ubibaze damaseni cyangwa se uwo bari bajyanye kureba iyo telefoni yari yibwe uyu mubyeyi avuga ko yajyanye umugabo we kumuvuza ku bitaro bya rwinkwavu bakamubwira ko ingume yakubiswe yamuteye kuviramo imbere amaraso akaba menshi cyane agasunika ubwonko bukava mu mwanya wabwo bahise bamuha urwandiko rwo kujya kwivuriza kuri kigali sehashika ariko kwa makumyabiri na gatatu kuboza bibiri na makumyabiri na gatatu biranga aza kwitaba imana iyo ko rwose bibabaje cyane reka kandi TV ihanganishije uyu muryango wabuze umugabo kandi uyu mugabo yongere agire iruhuko ridashira